ndongeye ngo ikaze mu ruhererekane rw'ubusobanuro bw'amazina aho uyu munsi tugeze ku gice cya 5. Amazina y'uyu munsi reka tuyahere ku izina Elton. Elton ni izina rihabwa n'abahungu rifite inkomoko mu rurimi rw'icyongereza bivugwa bavuye mu mujyi ushaje. Ba Elton n'abantu barangwa no guhora bashaka aho bamenera kugira ngo berekane ubushobozi bifitemo, bacisha make cyane kandi bakunda ko abantu bashimira iyo bakoze ibyiza. Elton iyo mumeranye neza nta kibazo mufitanye bari umuntu mwiza cyane, gusa iyo hari impinduka zibaye mu mibanire yanyu ahinduka uwundi muntu kuko imyitwarire ndetse n'indangagaciro ze nziza abitereka ku ruhande. Elton ni umuhungu warashakisha umutuzo ndetse n'ubwisanzure bituma ndakunze kunyurwa n'ibintu byose aba afite. Bahora bashakisha udushya, banga ibintu bihora uko babisize cyangwa se bihora ari bimwe. N'abantu buri gihe bumva bahangayishye hazaza kubera yuko nta cyizere kinini baba bifitiye. N'abantu bumva ko bagira ku ntego nyinshi cyarimwe, bagahora bashaka impinduka nshyashya, amasura mashyashya ndetse no kuba ahantu hashyashya. Izina Elton rikaba ryarakoreshejwe n'abafite amazina azwi barimo nka Elton John, uyu nguyu wamamaye mu kuririmba mu njyana ya rock. Ryanakoreshejwe kandi na Elton Brand, uyu nguyu wakanyujijeho mu mikino ya basketball. Ryanakoreshejwe n'umunya-Australia wigeze kwamamara cyane mu mukino wa rugby. Izina Elsa. Elsa ni izina rihabwa abana b'abakobwa, rikaba rikomoka mu gihe burayi ku izina Elsheba cyangwa se Elizabeth. Mu cyongereza iri zina rikaba risobanura ngo Imana niyo sezerano ryanjye. Elsa ni izina ryakunze gukoreshwa cyane mu bihugu birimo Ubudage, Ubwongereza ndetse na Sweden. Iri zina hari n'abarifata nk'impine ya Elizabeth. Ba Elsa bakunda ko abantu babashimira cyane iyo bakoze ibyiza. Ibi ngibi rero bikaba bituma bagira ishyaka mu mirimo yabo kandi bakishimira gukorana n'abandi cyane. Elsa ni umukobwa ukunda umuryango we cyane ndetse n'abantu bose muri rusange aba yumva bamuhora hafi. Elsa n'abantu bakunda gutegura ibirori, ukunda ubuyobozi ku buryo kuyoborwa ari ibintu yanga cyane. Ni umukobwa ugira amahame ntakuka ndetse rimwe na rimwe abantu bakamwitiranya n'umuntu ugira amahane. Elsa akunda kugendera ku ntego kandi akora ibishoboka byose ngo azigereho. Elsa uzasanga ari umukobwa wihariye mu miterere ye, ukubagana mu buryo bwihishe, ukunda guhanga udushya kandi ufitemo kwigirira icyizere. Ni umukobwa ufite impano nyinshi, wabasha kumurika imideri kandi uzi kuvugira mu ruhame cyane ku buryo udashobora kumutungura ngo asebe. Izina Hervé. Hervé ni izina rifite inkomoko mu kilatini ku izina Hervési, rikaba risobanura umuntu w'inkwakuzi ku rugamba. Hervé ni umuhungu urangwa no guceceka mu gihe cyose abona ibintu bitarimo kugenda neza. Akenshi usanga ari umuhungu ucecetse udakunda kuvuga ariko uzi kubana kandi ukundwa cyane. Ni umuntu udakunda kwigenga ndetse no kwita ku bintu binini kandi wiyumvamo kuyobora. Akora imirimo ituma yumva ko yigenga nko kuririmba, gukina amakinamico, kwigisha, itangazamakuru n'ibindi byose bituma yumva ko yisanzuye. Hervé aba ari umuhungu ugira ukuri, ubutabera ndetse ugira n'ikinyabupfura. Ni umuhungu uzi ibintu byo gukoresha amafaranga neza, ukarangwa no kugira gahunda ndetse ibintu bye byose akaba bikora ku mibare. Ni umuhungu w'umunyembaraga kandi ushyira imbaraga mu kintu yiyemeje gukora kugeza akigezeho. Hervé akunda iby'abandi, akumva mwabisaranganya ariko ibye ntabirekure akabigundira cyane. Iyo muri mu rukundo aba yumva umukunzi we yahora amushimira buri gihe kandi akabyerekana no mu bandi. Yagize ikintu atsindira ntashobora gusubira inyuma, ahora agaragaza ko ashoboye ndetse anarenza aho ngaho yatsindiye, akumva yuko buri gihe yakwegukana byinshi birenze n'ibyo yari afite. Hervé ni umuntu uhirwa no kubona amafaranga ndetse igihe agiye guhaha azi guciririkanya. Hervé ni umuntu utita ku by'abandi bamuvugaho cyangwa se ngo agire uwatinya kuko yikomereza ibye buri gihe, atitaye ku bitekerezo by'abandi cyangwa se ku bamwanga n'abamukunda. Izina Matilda. Matilda ni izina ry'abakobwa rifitanye isano n'irindi jambo ry'ikidage ryitwa Mathilde bivuga umunyembaraga. Ubusanzwe Matilda rigizwe n'amagambo abiri y'ikidage ariyo Math ndetse na Held, maze byahura bigasobanura imbaraga n'ubushobozi. Iri zina rikaba ryaramamaye cyane mu mwaka wa 2009 mu gihugu cya Denmark ndetse riza no mu mazina 20 ya mbere akunzwe muri icyo gihugu. Abakobwa bitwa Matilda barangwa no kwita ku baturanyi babo ndetse n'abandi bantu bose muri rusangi. Iyi myitwarire yabo ituma bakundwa cyane by'umwihariko n'abandi bantu.
ni abakobwa bafite mu buyobozi kandi bazi gushyira gahunda ku murongo ndetse no kuyobora amatsinda, bakunda gufasha ndetse bakanatanga iby'agaciro ku bakene ibyo ari byo byose baba bafite. Ibi ngibi bituma bakunda kumara umwanya utari muto bakora ibikorwa bigirira akamaro abandi cyangwa se bashinga imiryango yo gufasha. Ba Matilda bakunda gukora cyane ndetse bakanimariramo cyane ibintu bakunda. Ibi ngibi bituma hari ikitagenda neza biheba cyane kandi bakiyanga, kandi nyamara kuri bo nta kuba batagize. Kubera gukunda gukora cyane kwabo, usanga Ba Matilda bashaka ko nabandi bakora ku buryo bashobora kugushyiraho igitutu cyangwa se bakakwita umunebwe. Izina Lamek cyangwa se Lameshi ni izina rihabwa n'abahungu ariko ridakunze kugaragara cyane, aho rifite inkomoko mu Giheburayi rikaba risobanura uwacishijwe bugufi. Iri zina rikaba rigaragara cyane muri Bibiliya mu gitabo cy'Intangiriro kigaragaza ko Lamek ari ubuvivure bwa Kayini. Ba Lameshi cyangwa se Lamek barangwa no guhora baharanira kubana neza ndetse no kunyurwa n'ibyo bafite mu buzima bwabo. Iteka barangwa no guhora baharanira kubana neza ndetse no kunyurwa n'ibyo bafite mu buzima bwabo. Iteka bifuza gukorana n'abandi kandi bakanezerwa iyo hari ugaragaje ko ashimiye uko bitwara. Ntibashobora gucika intege cyangwa se ngo batuze igihe cyose icyo bemeje gukora kitaragera ku musaruro wacyo. Ni abahungu babanza gufata umwanya munini maze bakabanza gutekereza ku kintu runaka bashaka gukora. Nubwo ari abantu bagira ubuntu ariko ntibishimiye iyo batituwe. Bafite ubushobozi bwo kuyobora ku buryo bahawe inshingano bazitwaramo neza cyane. Ba Lamek bumva batuje mu gihe inzu batuyemo ari iyabo bwite kandi umuryango wabo ukaba nta kintu baburana. Mu buzima bwabo baharanira ko nta muntu n'umwe urenganywa kandi iyo bakurikije amategeko babasha kugera ku ntego baba barihaye. Izina Shems ni izina rikunze guhabwa abana b'abakobwa, rifite inkomoko muri Afurika aho risobanura umucyo w'izuba. Iri zina rikunze gukoreshwa cyane mu bihugu nka Tanzania ndetse na Kenya kubera yuko rikunze guhabwa cyangwa se kwitwa abantu bakomoka mu miryango ivuga Igiswahili, kuko ibi bihugu ari byo bifite aho bihuriye n'inkomoko yaryo ndetse n'ururimi rw'Igiswahili. Ba Shemsa bakunda kurangwa n'umurava mu kazi n'inshingano zabo, gusa ntibakunda umuntu ubabwiriza cyangwa se ubabwira icyo bagomba gukora. Bakunda gukorana n'abandi kandi kwisanga mu bandi si ikintu kibavuna kuko impano yo bayifitemo. Ba Shemsa bagira ibiganza bitanga ndetse n'umutima mwiza kandi bagakunda guhugura abandi. Ni abakobwa bazi kujya inama by'umwihariko izingirakamaro zishobora gufasha umuntu mu buzima bwe bwa buri munsi. Ba Shemsa ni abantu bakunda kuba bitonze ndetse rimwe na rimwe bakagira isoni cyangwa se bagasuzugura. Bakunda kugira ukuri, ni abagwaneza kandi ntibakunze kwiherana ibyababayeho. Ba Shemsa bakunda ubwisanzure bwabo, bakunda impinduka ndetse no kwinezeza kandi bakunda gusabana n'abandi cyane. Nubwo ari abanyabwenge bakaba bazi no guhanga udushya, Ba Shemsa bagorwa cyane no gucunga neza amafaranga yabo kubera yuko mu buzima bwabo bakunda gusesagura. Abantu bafite iri zina ni abakobwa bigirira icyizere cyane bigatuma badakunda gukorera mu kwaha kw'abandi cyangwa se umuntu bategeka uko bashaka. Akenshi abakobwa baba bazi gukorera amafaranga bigendanye n'umurava bagira ku mirimo yabo, ariko ugasanga nk'uko twabibabwiye batazi kuyacunga. Ari nayo mpamvu bisaba yuko baba bari kumwe n'umuntu cyangwa se bakundana n'abantu bazi kwizigama kugira ngo Shemsa azabashe gutera imbere. Izina Valence ni izina rifite inkomoko mu Kilatini ku izina Valen, rikaba risobanura umuntu ufite imbaraga cyangwa se ufite ubuzima bwiza. Valence ni umuntu ufite impano nyinshi zitandukanye kandi zose akabasha kuzikoresha neza. Usanga zibijyanye n'ubugeni, ibya siporo, ibyo kwigisha, ibyo gusetsa ndetse n'ibindi nk'ibyo bitandukanye. Valence ni umuntu ukunda umuryango we cyane ndetse na sosiyete abayemo, akunda gukorana n'abandi no gushimirwa ibyo yagezeho. Ni umuntu ufata vuba mu kwiga, ugira umwete kandi ukunda gusoma. Azi kugaragaza ibitekerezo bye haba mu mvugo cyangwa se mu nyandiko. Ni umuntu wihangana cyane ndetse wihambira kugeza igihe cyose ageze ku ntego yiyemeje kandi abantu bakayimukundira cyane. Valence asa n'umuhungu utigirira icyizere cyane kandi ni umuntu abandi bashobora gushuka mu buryo bworoshye kuko akunda karabaye cyangwa se byacitse. Biramugora cyane kuba yatekereza icyo igomba gukorwa igihe hari umwitabaje cyangwa se igihe ahuye n'ikibazo kimutunguye. Valence akunda ibikorwa by'ubumuntu ku buryo byoroshye cyane kuba wamwitabaza mu gihe cyose ugize ikibazo. Ni umuntu ariko kandi utagira icyo atwarwa n'ibyo bamuvugaho, ahubwo akora ibimureba nta kindi na kimwe yitayeho. Ni umuntu ushyira mu gaciro, ariko kandi hari n'igihe usanga atita ku bintu bityo umuntu akaba yarenganywa kandi Valence ahari.
izina Stella. Stella ni izina ry'abakobwa rifite inkomoko muri rurimi rw'ikilatini ku izina Stella bikaba bisobanura inyenyeri. Iri zina rikaba ryaratangiye gukoreshwa mu mwaka w'1374 maze mu kinyejana cya 16 riramamara cyane nyuma y'uko umusizi w'umwongereza witwaga Sapphire Sidney arikoresheje mu mvugo yamenyekanye cyane kandi kamamara, imvugo yitwaga Astrophel to Stella. Stella ni izina rikunzwe cyane ku mugabane w'Uburayi mu gihugu nk'Ubufaransa, Sweden ndetse na Norvège. Iri zina ariko rikaba rinakunzwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada ndetse na Australia. Bastera n'abakobwa bakunze guhirwa ndetse no kugira amafaranga. Ibi ngibi binagaragarira ku miterere yabo yuko bakunda kubona ibintu bihenze ndetse no kubigura. Imibanire myiza n'abandi iza kwisonga mu byo bashyira imbere. Stella iyo mufitanye ikibazo ashobora kurara adasinziriye ari gutekereza uburyo icyo kibazo cyanyu gishobora gukemuka. Ukuri n'ubutabera ni imwe mu byo Bastera bubaha cyane. Bakunda gukurikiza amategeko n'amabwiriza kuko ari byo bintu bibazanira amahoro ndetse no kunyurwa mu buzima. N'abakobwa bagira ibitekerezo byiza ku buryo babikoresheje bizamura ubukungu bwabo. N'abakobwa bagira imiterere ituma abantu babakunda cyane ku buryo kugira inshuti biborohera mu buryo bworoshye cyane. Stella akunda gukora ibintu byabitekerejeho ku buryo isaha n'isaha niyo hazamo ingaruka muri icyo kintu runaka aba yatangiye gukora aba yiteguye kucyakira. Izina Eliana. Eliana ni izina ry'abakobwa rikomoka ku ijambo ry'igiheburayo Eliana bivuga ngo Imana yaransubije. Iri zina rikaba rikunze gukoreshwa kenshi mu bihugu bivuga ururimi rw'Icyesipanyol ndetse n'Ikinyaportugal. Eliana rikaba ari izina rikunzwe cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ryakoreshejwe mu mwaka wa 2018. Ba Eliana usanga barangwa no kugira umwete mu kazi kabo kandi bakunda kugera ku ntego zabo icyo byabasaba cyose. N'abantu badatinya kandi baba biteguye iteka kuba barwanirira ukuri. Ibi ngibi bituma bazira urunuka akarengane ku buryo batajya bashobora no kukihanganira. N'abakobwa bakunda gufasha abandi ndetse bakanishyira mu cyimbo cyabo. N'abakobwa baha agaciro gakomeye ibijyanye n'urukundo ndetse no kwinezeza ni ibintu bakunda cyane. Mu byo bakora byose Eliana usanga atigora kuko afite impano zigaragara. Ikindi ni uko ba Eliana bafatwa nk'icyitegererezo bitewe n'imiterere yabo igiye itandukanye. Izina Jules. Jules ni izina rifite inkomoko mu kiromani cya kera rikaba risobanura umuntu ukiri muto. Iri zina hari naho risobanura ikintu kikiri umwimerere kandi cyuzuye. Iri zina rikaba ari izina rihabwa umwana w'umuhungu ariko hari naho usanga n'abakobwa baryitwa. Mu kiromani iri zina barivuga nka Julius, mu Gitaliyani bakavuga Giulio, mu Kirusiya bakavuga Yuli, biterwa n'igihugu umuntu arimo. Jules ni umuntu uhora yiyumvamo kuyobora, kuba umugenzuzi w'imari ndetse akanagera ku bintu bikomeye. Arangwa no kugira amagara mazima, bivuze yuko uyu muhungu adapfa kurwaragurika namba. Ibintu byose Jules akora ari umwimerere kuko ari wa muhungu udakunda na gato kwigana abandi, urangwa no gukora ibyo wenyine. Agira igitugu ariko kandi akabazi kubana neza cyane. Ibi ngibi bituma Jules agira inshuti nyinshi cyane kuko ari umuntu uzi kuzibwiza ukuri kandi nanone akanazibanira neza. Kubera yuko Jules ari umuhungu uzi ubwenge, ibikorwa bye bituma abantu bamwibonamo kandi bakamukunda cyane. Aho ibyo ashoboye byose n'undi muntu wese yabibasha, ibyo ngibyo bigatuma agirana amakimbirane nabo bakorana cyangwa se babana. Jules ni umuhungu uvugisha ukuri kandi wizerwa cyane. Iyo umubajije ntabwo ajya ry'iminwa ahubwo akubwira ibintu uko abitekereza. Mu rukundo Jules arafuha cyane bikabije kandi agakurura yishyira. Ni umuntu uhora avuga ko ubuzima ari bugufi, ari nayo mpamvu atagomba kubukomeza na gato, agahora yibyinira kandi yikorera ibyo ashaka byose. Iyo akiri umwana ababyeyi bagomba gutoza Jules kubaha abandi, gufashanya ndetse no gusaranganya kugira ngo azabashe kubana neza n'abandi mu minsi izaba iri imbere. Ngayo rero amazina atandukanye twari twabateguriye kuri uyu munsi. Uraza kuza kutwandikira utubwire icyo yavugaho, niba hari uzi uryitwa cyangwa se niba harimo iryawe, ndetse unaduha igitekerezo kuri indi zina wifuza ko twazagusobanurira ubutaha. Wibuke gukora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona byinshi bitandukanye tukugezaho umunsi ku munsi, ndetse mubwire yuko hari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza
ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD itaraza? Bugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55.